Aduhagaze ari kuri site ya Rubengera mu karere ka Karongi ahahuriye ibihumbi by'abaturage baje gushyigikira umukandida wa FPR Inkotanyi ku mwanya w'umukuru w'igihugu Paul Kagame. Iyi ni site ya 10 agiyeho nyuma yo gutangira ibikorwa byo kwiyamamaza ku wa gatandatu tariki 22 Kamena 2024. Akarere ka Karongi gatuwe n'abaturage basaga ibihumbi 370 agaherukagamo muri 2022 mu kwa munani ubwo yaganiraga n'abaturage batandukanye bakamugezaho ibibazo bitandukanye akabikemura ndetse n'iterambere bari bamaze kugeraho muri icyo gihe. Mu bijyanye no kwiyamamaza akarere yagaherukagamo muri 2017 tariki 28 Nyakanga nabwo ubwo yizezaga abaturage ko azabagezaho ibikorwa bitandukanye by'iterambere kandi byinshi koko byarakozwe ko na karere kegereye umupaka mu burengerazuba bw'u Rwanda gakora ku kiyaga cya Kivu ndetse no kuri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Hakozwe byinshi bitandukanye amashuri, amavuriro ndetse n'imihanda tutibagiwe n'ibindi bikorwa remezo birimo nk'amashanyarazi n'amazi. Abaturage batangiye kugera kuri iyi site ya Rubengera hakiri kare cyane mu ijoro ahagana saa sita kuko aba mbere nibwo bari batangiye kwinjira kugeza mu gitondo ahagana saa 12 bari bakinjira kubona ko babaye benshi cyane ndetse ishobora kuba imwe muri site zitabiriwe cyane ukurikije uko ubwitabire mu bindi bice by'igihugu bwari bwifasha. Igihe twaganiriye n'abaturage batandukanye ba Karongi baje gushyigikira umukandida wa FPR Inkotanyi badusobanurira impamvu baje gushyigikira Paul Kagame wa FPR Inkotanyi ndetse n'icyo bamwitezeho mu gihe yaramuka yongeye gutorerwa kuyobora u Rwanda mu matora ateganyijwe tariki 14/15 Nyakanga 2024. Nazinduwe no gushyigikira Paul Kagame kubera ibyiza ntagereranywa yatugejejeho, navuga nk'imihanda, navuga amavuriro, navuga amashuri, navuga ni ibintu byinshi cyane. Wavuga nkagira inka munyarwanda, wavuga za VIP, abasaza n'abakecuru bafata. Twashimishijwe n'ibintu byinshi by'iterambere yatugejejeho, cyane nkatwe abategarugori yadukuye mu bwigunge tutagira ijambo, none tubasha kuvuga ijambo. Iryo ni ishimwe tumufitiye cyane nk'abategarugori. Kagame yangiriye neza, nari umukene, nari n'umupfakazi, sinagiraga epfo na ruguru, sinagiraga ahantu mba. Icyatumye nzinduka ni uko yankuye imvura yo mu matwi amvana ku gasozi, ubu ndasakariye n'amabati, ubu nta kibazo mfite, abana baratuje, ubu ngubu nabasize mu nzu, ubundi babaga hanze. Icyo ni cyo kintu cyanzinduye rwose. Tugejeje ku iterambere ryinshi, kandi ikindi kintu yatwubakiye ni icyizere cy'ubuzima bwacu bwose kubera ko dufite umutekano. Yatuvanye haga mu gihe cy'intambara y'1994, adukura mu bujiji twari turimo, adushyira ahagaragara. Ni ukuvuga ngo yatuvanye mu macakubiri atugira umuntu umwe. Kuri Leta ya Habyarimana nabwo irondakarere ryari ryinshi cyane, kugira ngo umuntu abone akazi yarindaga kubanza kwiga kuvuga ikigoyi cyangwa ikirero. Ibyo nibyo navuga biri hafi, ariko imiyoborere iriho ubu ngubu ntagereranywa pe. Ntagereranywa kuko umuntu aragenda akajya mu biro bakamwakira, ntawe ubugize ibyo amubaza, ndetse na ruswa nayo ntabwo ikibaho. Umuntu atinya kugusaba ruswa kugira ngo ataba yayifungirwa. Ibyo rero byose ni ibintu byiza cyane biriho kuri iki gihe, byatuma umuntu atora Paul Kagame kugira ngo bishobore gukomeza. Nzarara nkarabye, nzarara nisize, ntawe uzahantanga. Inkoko niyo ngoma, ijana ku ijana ku gipfunsi. Twitabire kuzajya kumutora saa 9, inkoko niyo ngoma, tuzaba twahisemo gutora, gahunda ni igipfunsi. Ikindi gihe n'ubundi tuzongera tumutore, tuzongera tuzinduke n'ubundi no muri indi manda yindi.